bibabwiye nababwiye insanganyamatsiko turaza kugarukaho ndetse mbabwira n'abashyitsi turaza kuba turi kumwe nge ndero ndishimwe honore ntabwo ninge nyine nkuko nari mbikomojeho turi kumwe n'umuyobozi wa karere ka Gicumbi Ndayambaje Felix meya twa ikaze tubifuriza n'umunsi mwiza murakoze cyane turi kumwe kandi n'uwamurera Olive akaba ari umuyobozi w'inama y'igihugu y'abagore SNF twa ikaze murakoze turi kumwe kandi na Ahishakiye Shada Masena akaba ari umuyobozi w'inama y'igihugu y'urubyiruko karibu karibu murakoze cyane ndetse na Nyiramana Finance akaba ahagarariye urwego rw'abikorera murakoze cyane rero namwe mbashimira abakomeje kubana natwe kuri y3@radishingiro.com ndetse no kwijana na 7.5 ku bitekerezo byanyu tariki enye rero nyakanga buri mwaka twizihiza umunsi mukuru wo kwibohora muri uyu mwaka wa 2021 tukazawihiza kuwizihiza ku nshuro ya 27 tuzirikana insanganyamatsiko igira iti kwibohora isoko yo kwigira hari ukwibohora mu buryo bwagutse hari urugamba rwabaye hari abanyagicumbi barabizi kuko mwanacumbikiye intori zirusha intambwe ndetse n'abandi bari hara ku murindi hari byinshi rero mwagiye mwibohoramo hari urugamba rw'iterambere tugikomeje ahangaha turaza kugira umwanya wo gusangizwa ishusho ngari y'uburyo akarere ka Gicumbi gahagaze muri urwo rugamba rw'iterambere ndetse hari n'amajwi twakusanyisha abaturage haba abadamu haba urubyiruko bagaragaza nabo iyo ntambwe ndetse n'aho bifuza kugera reka rero dutangire tuyikaze umuyobozi w'akarere ka Gicumbi ni umunsi uje usanga turi mu bihe mu rundi rugamba rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 mbere umudiho wabagari wose ariko kuri iyi nshuro ntabwo bizakunda kubera icyo cyorezo reka rero Ndayambaje Felix umuyobozi w'akarere ka Gicumbi aduha ishusho yo kwibohora muri rusange kwa aka karere mu ngeri zitandukanye mu mibereho myiza y'abaturage mu bikorwa remezo mu bukungu muri rusange muri izo nkingi zishamikiyeho rya terambere koko kwa kwibohora nyako murakoze cyane dushimiye bumva radio ishingiro kandi uyu ni umwanya nanone dufata kugira ngo dushimire ingabo zahoze ari za RPA ndetse n'intori zirusha intambwe nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame wemeye kuyobora urugamba rwo kubohora igihugu kandi igihugu kibohorwa mu nkingi zose ari mu mudendezo w'abanyarwanda ari no mu iterambere no mu mibereho yabo ndetse n'uburyo bifuza kuyoborwa rero ni umunsi ukomeye ku banyarwanda ariko ukaba n'umunsi ukomeye ku banyagicumbi kuko intekerezo ziyoboye igihugu na n'umurongo igihugu gifite byatekerejwe mu karere kacu rero yo ari umunsi nk'uyu nguyu abanyagicumbi twakagombye kuba dufite umunezero kurenza abandi rero nk'uko mwarimu bivuze igihugu cyabohowe ku ngoyi y'ubuyobozi bw'igitugu uyu munsi rero urugamba rw'amasasu rwararangiye ubu turi mu rugamba rw'iterambere aho igihugu cyacu cyahisemo ubuyobozi bushingiye ku muturage icyo ni icya mbere kumva ibibazo ibitekerezo by'umuturage n'imiyoborere igashingira kuri wa muturage aho kugira ngo abe umugenerwabikorwa ahubwo umuturage akaba umufatanyabikorwa icyo ni icya mbere icya kabiri kandi ibyiciro byose by'abanyarwanda ntibihezwe iyo urebye ibyiciro by'abagore urubyiruko ndetse n'abafite ubumuga wabonaga ari abantu rimwe na rimwe batekerezwa ko bagenerwa cyane cyane nk'abafite ubumuga bakagira andi mazina uko twubaka ibikorwa remezo ntibatekerezweho abagore bakaba n'imigani myinshi batesha agaciro ndetse n'uburyo bwa politiki mu mitekerereze tukumva ko politiki ari iy'abasaza bafite imyaka 70 abikorera nabo ntibagire uruhare mu murongo igihugu kirimo nabo bakaba nk'abagenerwa bikorwa rero u Rwanda rwahisemo inzira yo kugira ngo imiyoborere ishingire ku munyarwanda wese kandi adahejwe ni ikintu dushima mu kwibohora kuri inshuro ya 27 kandi muri uwo mujyo u Rwanda runahitamo ko
mu miyoborere haba inkingi inkingi abantu bireberamo yaba ari inkingi y'imibereho myiza abantu bakareba ngo tugeze he turashaka gusimbuka uruhe rukiramende twasimbutse ahanga niki ahabura habuze iki mu bukungu abantu bagashyiraho ibipimo n'umuturage akabigiramo uruhare rwa rukiramende ntirusimbukwe n'abayobozi gusa ari abikorera ari societe civile ari abanyamadini n'amatorero muri ryaterambere abantu bose bakarusimbukana nanone no mu miyoborere myiza abanyarwanda bagahitamo uko bifuza bayoborwa aba baniyobora ndetse na demokarasi bakayumva mu buryo bayihuza n'umuco wabo n'indangagaciro z'umuco nyarwanda rero numva ari ibintu byo kwishimira ariko nkuko mwarimu bigarutseho aha karere kageze akarere ka Gicumbi muri imyaka 2027 aho dufite insanganyamatsiko yongera kutwibutsa ko no kwibohora ku nshuro 2027 cyangwa se kwibohora isoko yo kwigira hari intambwe nini yatewe wenda mpereye mu bukungu buryo bukungu ni bugari ariko navuga mu bijyanye no guhuza ubutaka umusaruro uturuka ku butaka ku buhinzi ubu akarere ka Gicumbi dufite ubutaka buhingwa hegitari 43 icyo twishimira kugira ngo umusaruro uturuka kuri ubwo butaka wiyongere twakoresha uburyo bubiri hari ugukoresha aya materasi y'indinganire n'amaterasi yikora aho bigera kuri 70% y'ubutaka bw'akarere bimaze gukorwaho iyo materasi kandi byongera umusaruro cya kabiri mu buhinzi twahisemo guhuza ubutaka guhinga ibihingwa byatoranyijwe kandi hakabaho no gukoresha amafumbire yaba inyongera musaruro zitandukanye Venance araza no kubisobanura kundusha nubwo ari muri PSF ariko ni na domaine ye cyane ikindi ni ubworozi aho kugira ngo tugira amazina y'inka tuyavuga imyato ariko adatuma umuturage agera ku iterambere mu buryo bw'amafaranga uyu munsi turashima gahunda ya gira inka yatangijwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika kandi gatangira no mu karere kacu ka Gicumbi muri gahunda ya gira inka akarere tumaze guha abaturage bagera ku 2027 inka igatuma akarere inka zirimo zitanga umukamo tumaze kugira inka zigera ku 86 ku munsi tukaba tubona umukamo ungana n'ibihumbi 101,700 buri munsi ubwo abaturage hakaba hasigaye kubona isoko ariko byibuze wa musaruro wanabonetse n'ibikomoka ku buhinzi nabyo byariyongeye kubera kwa guhuza ubutaka ariko n'ubworozi ikindi nanone mu bukungu ni bijyanye no guhuza ubutaka na ubutaka nari nabivuze ariko ni bijyanye no guhanga umurimo ukabona urubyiruko hari imirimo yahanzwe imirimo mishyashya kandi dufite icyerekezo iyo urebye muri gahunda ya NST1 gahunda y'icyerekezo cy'imyaka 7 y'igihugu ubonamo ko hari imirimo igomba guhangwa ubona hari imirimo myinshi yahanzwe hari ibijyanye n'ibikorwa remezo nabyo nabigarukaho harimo amazi abaturage bagera kuri 74.4% bamaze kugezwaho amazi meza iyo tuvuze amazi meza nuko mu cyaro abantu baba bakora urugendo rutarenze metero 500 bashaka amazi mu mujyi bakora metero zitarenze 200 rero dufite gahunda ko muri 2024 tuzaba twarashuruti ariko ikiza nuko twari twihaye nk'akarere n'abafatanyabikorwa bacu dushimira ari Water for People wa division Rapel Rwanda ndetse na WhatsApp ko muri 2022 tuzaba twageze 100% amashanyarazi tugeze kuri 54.6% aho uyu mwaka twinjiyemo twabonye umufatanyabikorwa uzacanira ingo 111 bizatuma twihuta nabyo tubona muri 2024 abaturage bose bazaba bagezweho n'amashanyarazi icyo twishimira nuko hatangwa serivisi z'ubuzima uyu munsi hose hari amashanyarazi cyane cyane ku bigo nderabuzima dufite 25 ndaza kugarukaho mu mibereho myiza ubona rero ari ikintu cyo kwishimira iyo urebye uko umujyi ugenda utera imbere iyo urebye inganda dufite hari uruganda rw'icyayi hari inganda zitunganya ikawa nabyo n'umusaruro wagiye wiyongera ubona rero hari byinshi navuga mu bukungu byo kwishimira
tumaze kugeraho kandi ubona ngarutse no kumiturire gutura ku mudugudu budufite imidugudu y'ikitegererezo ariko no gukura abaturage mu manegeka abaturage bagatura neza nta kiguzi ubona nacyo ari ikindi rero mu bukungu turakataje aho noneho ubukungu bw'igihugu budashingiye kuri leta gusa harimo akaboko kabikorera icyerekezo tukakigendanamo n'abandi bashora mari ukabona hari byinshi bigenda bikorwa twajya mu miyoboro myiza y'abaturage byo abaturage uyu munsi babyivugira ibyumba by'amashuri ibyumba by'amashuri byubatswe yurebye mu karere kacu ibyumba birenga 700 byarubatswe mu rwego rwo kugabanya ingendo abana bakora bagana ku bagana ishuri nanone no kugabanya ubucucike ibyo rero icyo bigamije ni iki ni umurongo igihugu kihaye cyo kugira ngo twongere ireme ry'uburezi kugira ngo tugire abantu bashoboze kandi bashobora guhangana ku isoko ry'umurimo iyo tuvuze uyu munsi igihugu cyacu cyashyize imbaraga mu kurwana n'igwingira hagamijwe iki hagamijwe ko tugira umwana agisamwa akitabwaho muri ya minsi igihumbi ndetse n'abanyantege nkeya bagafashwa akabaho n'aya marerero dufite hirya no hino tugamije kugira ngo tugire wa mwana ufite ubwonko bwagutse atekereze cyane kuko twe nk'igihugu icyo twahisemo nuko umutungo munini dufite n'abaturage rero kuba umutungo munini ari abaturage niyo mpamvu dushyiramo izo mbaraga kugira ngo tubabungabunge ikijyanye n'amashuri abantu barabizi abantu batangiye bicara ku mihirima y'ibiti abantu barazamuka bicara ku matafari y'inkarakara bagashyiraho imisambi nyuma haza imbabari ubwo abakera barabizi umuntu akicara ku rubabara akandikira ku rundi ubwo umwana ufite igwingira mugufi ntagera aho yandikira akandikira ku ivi uyu munsi hakorwa amapipitre amashuri arapavomye twubatse amashuri menshi mu gihe gitoya ku buryo ubona mu burezi duhagaze neza ubwo aho gukubita umwotso nukongera ireme ry'uburezi ibindi rero ibijyanye n'ubuzima uyu munsi abagore babyarira kwa muganga kandi ni n'umuhigo ko dukurikirana ko abantu bipimisha inshuro enye ibigo nderabuzima byegereye abaturage mu karere ka Gicumbi dufite ibigo nderabuzima 25, 24 n'icya gatanu gifatwa nk'icyegereye ibitaro aricyo centre medicalisé ya Rutare tukagira n'amaposte de santé amaposte de santé ni amavuriro y'ibanze aho uyu munsi dufite amavuriro 71 agera kuri 68 akora neza umuhigo ari uko buri kagari kagomba kugira ivuriro ry'ibanze no kugira ngo tworoshye serivisi z'ubuzima hari abajyanama b'ubuzima aho muri buri mudugudu hari abajyanama 4 kandi bafite inshingano zisobanutse ndetse twagiye tubabona muri iki cyorezo twagiye tubabona tugabanya impfu z'ababyeyi bapfa babyara kubera kutipimisha n'ibindi rero mu buzima nawe ubona ni sekiteri igihugu cyacu gihagazemo neza n'akarere muri rusange wajya kureba ibijyanye no gufasha abatishoboye mu karere kacu ari VUP araye abahabwa imirimo yoroheje abasaza kugira ngo umusaza mukuru ni nako bivugira ngo yaduhaye uburyo bwo kuduherekeza kugira ngo dusaze neza icyo rero ni icyiciro cyitabwaho abahabwa inkunga y'ingoboka abakora imirimo yoroheje abakecuru n'abasaza bakubura ku muhanda bagahabwa kandi imihanda ari yabo bagahabwa uburyo abaturage bikorera mu materasi yabo bagahabwa amafaranga kandi bagahabwa n'amafumbire ubona ari ikintu cyiza uyu munsi abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bitabwaho bagahabwa iby'ibanze nkenerwa ndetse no kubatuza mu buryo bujyanye n'icyerekezo ubona rero uyu munsi mu mibereho myiza duhagaze neza yaba ari mu burezi yaba ari mu gufasha abatishoboye yaba ari no mu buzima ubona hari ibigeranyo tugezeho uyu munsi dufite ibitaro bya Byumba bifite ibikorwa remezo byiza hari inyubako nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatwemereye nk'abanyagicumbi yaruzuye ubwo mu bikorwa remezo bindi wenda n'imihanda irivugira nubwo hari indi dukeneye ariko ubona hari intambwe twajya mu miyoborere myiza abaturage ntabwo bagisiragira nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatekereje ko serivisi zose abaturage bagomba kuzihererwa hafi yabo ari ibijyanye n'abafitanye amakimbirane atandukanye abunzi barabegereye ni abantu bitorera kandi bamaze kugera ku rugero rushimishije
bagakemura ibibazo abaturage bafitanye uyu munsi ku rwego rw'akagari dufite abunzi ku rwego rw'umurenge dufite abunzi kandi nabo basa naho bafite ububasha bumeze nk'inkiko ko icyemezo bafashe n'umuhesha w'inkiko agishyira mu bikorwa uyu munsi wajya kureba mu miyoborere myiza decentralisation kwegereza abaturage ubushobozi n'ubuyobozi iyo urebye dufite amasibo dufite imidugudu dufite utugari n'imirenge kandi ukabona ibyo byose niko serivisi abaturage bakenera zigenda zimanuka zibegera aho dufite utugari 109 tukagira imidugudu 633 n'amasibo agera ku 4567. Iyo urebye rero ayo masibo buryo afasha abantu mu miyoborere muki ubona ari ibintu byo kwishimira iyo urebye nanone uturere tukijyaho abaturage kugira uruhare mu iterambere ry'uturere twabo bitangira amahoro aho uyu munsi akarere nubwo katari kageraho kihaza ariko kihurukira mende mu mafaranga kiyinjiriza kandi aturutse mu baturage ariko n'ibikorwa bikabagarukaho uyu munsi birakorwa kandi ubona bimeze neza rero ubona uyu munsi ku itariki ya kane tuzizizaho kwibohora ku nshuro ya 27 aho kwibohora tubifata nk'isoko yo kwigira nk'abanyagicumbi turabyumva cyane turabyumva kwigira aho nyakubahwa perezida wa repubulika yadusabye hashize imyaka 2 asaba ko nta munyarwanda nta muturage cyane cyane mu majyaruguru n'ahandi ugomba kujya kwaka serivisi iyo ari yose mu bihugu by'abaturanyi abikorera bagizemo uruhare dufite kampani ifasha abaturage kubona ibicuruzwa baturiye umupaka uyu munsi bari kubona serivisi zitandukanye ari ibicuruzwa biri kubageraho ari n'izo serivisi z'ubuzima n'izindi bakenera zirahari ku bufatanye n'inzego zose rero ubona hari aho tugeze heza twishimira hari imishinga yaje hari umushinga wa Green Gicumbi uzamara imyaka 6 nawo uri ku kugaragaza impinduka ku baturage bacu rero numva abaturage bacu nk'inyemeza mihigo dufite byinshi byo kuvuga dufite byinshi byo kwirata dufite byinshi twavuga ngo igihugu cyacu cyangwa karere turi mu murongo wo kwigira urakoze arakoze cyane ndayambaje Felix umuyobozi wa karere ka Gicumbi kudusangiza nagira ngo mbanze mbashimire ku mwanya muduhaye nk'uko rero mwari mutubajije icyo urubyiruko ruri gukora ndetse dushingiye no ku mateka igihugu cyacu mu kubohora u Rwanda hari byinshi urubyiruko tugomba kwigira kuri bakuru bacu batubanjirije bagize uruhare mu kubohora iki gihugu mpereye kuri icyo ngicyo yirebye amateka nk'uko abitubwira ubona ko urubyiruko rero rwagize intambwe ya mbere yo kubohora iki gihugu nk'uko byakunze kugarukaho ingabo zaho zari za RPA zari zirangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika zari urubyiruko nibo bagize rero igitekerezo nyamukuru cyo kubohora iki gihugu cyacu ni n'ikintu twishimira nk'urubyiruko ruriho uyu munsi bakoze ikintu gikomeye kandi dufatiraho urugero ndetse tunareberaho bikaduha imbaraga zituma natwe dushobora gukora ibyo dukora uyu munsi mwambaje muti rero muri urugendo rwo kwibohora mu iterambere igihugu cyacu kimaze kugeraho ndetse n'akarere kacu by'umwihariko urubyiruko ruri gukora iki hari ibikorwa bitandukanye nk'uko nyakubahwa yahoze abigarukaho yaba mu rwego rw'ubukungu iyo ugiye kure usanga urubyiruko dufite uyu munsi n'urubyiruko rwamaze kwisobanukirwa n'urubyiruko rumaze kwisobanukirwa rumaze gusobanukirwa icyo bagomba gukora ni ikihe uyu munsi urebye imiterere y'akarere kacu ka Gicumbi ubona ko ubukungu bw'akarere ka Gicumbi bushingiye ku buhinzi n'ubworozi iyo ugiye muri icyo gice cy'ubukungu usanga urubyiruko rurimo aho urubyiruko rwagiye rwibumbira mu makoperative atandukanye akora ubuhinzi akora ubworozi ndetse mu mirenge itandukanye ubona ko bagiye bafitemo ibikorwa by'ubwo bworozi navuga ubworozi bw'inkoko ubworozi bw'ingurube yewe hari n'aborora ubworozi bw'inzuki uyu munsi ushobora kugenda ugasanga bafite ubuki bwiza navuga nk'umurenge wa Muko aho usanga urubyiruko rwarishyize hamwe bagashobora korora izo nzuki uyu munsi bakazana ubuki ku isoko mu rugendo abantu bakwiye kwishimira kuko
urubyiruko ubona ko nabo hari intambwe bagenda batera kandi ifite igisobanuro gifatika. Iyo rero twinjiye mu bijyanye no kubyaza umusaruro ibikorwa remezo byagiye bivugwa yakomeye bivuze ku buryo burambuye, ariko turishimira ko hari intambwe imaze guterwa ibikorwa remezo bitandukanye amhereye nko ku mashuri uyu munsi urubyiruko dufite kiretse utabishaka kandi utabishaka ni nazo nshingano dufite uyu munsi, nawe tumushishikariza kugana amashuri kuko twamaze kubona ko iterambere dufite nta handi dushobora kurikomora uretse kubanza kugira ubumenyi, umuntu akagira ubwenge kugira ngo ibyo akora byose abikora ariko abisobanukiwe. Rero twishimira ko uyu munsi nibura urubyiruko dufite bashobora kwiga kandi bakiga badakoze ingendo ndende nk'uko leta y'ubumwe bidufashijemo, aho uyu munsi ibikorwa remezo by'amashuri biri ahantu henshi hashoboka kandi hegereye urubyiruko. Ni ikintu cyo kwishimira na cyane ko n'urubyiruko dufite uyu munsi nabo bamaze kumva neza ko ubumenyi ari cyo kintu cy'ibanze kandi ari cyo kintu gishobora gufasha umuntu kugera ku iterambere yifuza. Ngiye rero muri transport ubona ko twishimira ko uyu munsi akarere kacu ka Gicumbi by'umwihariko hari ibikorwa remezo by'imihanda, ariko kandi nk'urubyiruko ntabwo tubirebera gusa tubibyaza umusaruro. Iyo ugiye kure usanga urubyiruko uyu munsi abenshi baba barwana no gushaka amaperimi, ubwo navuga ku bataragize n'amahirwe yo kwiga uretse ko nabize nabo bashakishiriza ubuzima ahantu hatandukanye, aho bagenda bagashaka amaperimi niho batwara amamoto niho batwara imodoka. Ni ikintu cyo kwishimira nk'urubyiruko muri iyi myaka 2027 ishize twibohoye by'umwihariko mu karere kacu ka Gicumbi, ubona ko nibura urubyiruko rwacu hari intambwe rumaze gutera kandi intambwe ishimishije. Rero tugiye mu mibereho myiza ngira ngo nabyo byagarutsweho, ubona ko urubyiruko rwacu rumaze gusobanukirwa icyo rugomba gukora, aho mu mirenge itandukanye usanga bagira uruhare mu gufasha abatishoboye babubakira inzu mu rwego rwo kugira ngo nibura nabo babe ahantu heza kandi ahantu hashimishije. Ngira ngo uyu munsi murabizi ko muri iki gihe turwana n'iki cyorezo cya COVID ahantu hose urahasanga urubyiruko. Ni igikorwa cyiza twishimira, niba urumva ko urubyiruko dufite uyu munsi bumva neza icyo bakwiye gukora kugira ngo umunyarwanda atere imbere, icyo bakwiye gukora kugira ngo nibura igihugu cyacu nabo ubwabo bihereyeho barusheho gutera imbere. Murakoze cyane. Arakoze cyane Ahishakiye Jean Damascene, umuyobozi w'inama y'igihugu y'urubyiruko. Reka tunyarukire kuri Uwamurera Olive ba mutima w'urugo, bo bahagaze gute muri uru rugamba, cyane ko hari n'ingero zabagiye bagira n'uruhare mu kubohora igihugu. Mbibutsa ko turi mu kiganiro cyo kwibohora ku nshuro ya 2027, turi kumwe n'abayobozi batandukanye hano muri studio za Radio Ishingiro, turi kumwe na Ndayambaje Felix umuyobozi w'akarere ka Gicumbi, turi kumwe n'Uwamurera Olive umuyobozi w'inama y'igihugu y'abagore SNF, Ahishakiye Jean Damascene umuyobozi w'inama y'igihugu y'urubyiruko, ndetse na Nyiramana Finansi akaba ahagarariye urwego rw'abikorera. Indishimwe Honore nawe uraza kugira uruhare muri iki kiganiro kuri 0789951811, aho ni ukuduhamagara, ndetse n'ubutumwa bugufi ni kuri 0735551722. Reka rero duhikaze Olive, twumvishe uruhare rwa ba mutima w'urugo muri iryo terambere, ndetse naho bavuye naho bageze. Murakoze. Turatangira twifuriza abadukurikiye umunsi mwiza, ariko tunashimira cyane ingabo za RPA zagize uruhare mu kubohora igihugu. Bari muvuze kugaragaza aho abagore bageze bibohora, ariko munagaragaza ko hari ingero za bamutima w'urugo bagize uruhare mu kubohora igihugu. Nibyo, bamutima w'urugo abanyarwandakazi batandukanye bagize uruhare mu kubohora igihugu, cyane ko ruriya rugamba rwo kubohora igihugu rwaranzwe n'ibikorwa byinshi bitandukanye bigaragaza ubwitange ndetse no gukunda igihugu. Bamutima w'urugo rero ntabwo basigaye, bari bafite inshingano zitandukanye zo kwigisha abari bakiri bato, babigisha umuco, babigisha gukunda igihugu, ndetse bamutima w'urugo bari no ku rugamba hamwe n'abasaza babo. Bamutima w'urugo bagize uruhare mu gusigara ku ngo igihe abagabo babo bari bagiye ku rugamba. Bamutima w'urugo bagize uruhare mu gufasha ingabo mu bikorwa by'ubuvuzi bitandukanye,
ariko bari bafite n'uruhare mu bukangurambaga mu kumenyekanisha amatwara ya imigabo n'imigambi ya RPF binyuze mu bihangano bitandukanye mu ndirimbo ibyo byanateraga morali ziriya ngabo zari ziri ku rugamba rero ibikorwa bitandukanye byo kuborohora igihugu kwa mutima w'urugo babigezemo uruhare cyane nyuma rero y'urugamba rwo kubohora igihugu kwa mutima w'urugo nyuma y'urugamba twavuga ko ari urugamba rw'amasasu habayeho urugamba rw'iterambere ba mutima w'urugo ntago basigaye nk'uko n'umuyobozi w'akarere yabigarutseho ba mutima w'urugo mu nkingi zose ari mu bukungu mu miyoborere ndetse no mu mibereho myiza ntago basigaye bitewe n'aho igihugu cyari kiri ibikorwa remezo bitandukanye byarangiritse ba mutima w'urugo bafashe iya mbere mu rugamba rw'iterambere naho ubu ngubu turebye mu karere kacu ka Gicumbi iyo urebye mu bukungu usanga abagore bafite umwanya munini turimo turagenda tubona abagore bari mu bucuruzi abagore batandukanye barimo batangije imishinga itandukanye barimo bazamura moteri barimo amakoperative atandukanye niyo twafata urugero ukajya hano mu isoko rya Gicumbi uri bubonemo usangamo amakoperative atandukanye y'abagore rero ni iterambere rihari rifatika ba mutima w'urugo bagezeho twajya no mu miyoborere naho ubona ko ba mutima w'urugo hari urwego rushimishije bagezeho ubona mu myanya y'ubuyobozi barakataje ndetse ukabona no mu nzego zifata ibyemezo ba mutima w'urugo tubasangamo mu mibereho myiza naho ntago basigaye mu buvuzi usangamo abadamu batandukanye bize iby'ubuvuzi ariko twareba no mu mibereho myiza ishingiye ku muryango usanga ba mutima w'urugo bagira uruhare mu gukemura ibibazo bibangamiye imibereho y'umuryango cyane ko iyo umuryango utameze neza ntabwo na rya terambere twifuza ryabasha kugerwaho rero usanga ba mutima w'urugo barabigezemo uruhare rutandukanye bifasha igihugu mu kwiteza imbere ndetse n'akarere kacu by'umwihariko iterambere turiho cyangwa se tugezeho ba mutima w'urugo usanga bafitemo uruhare rukomeye rero uyu munsi turishima kandi tunashimira ubuyobozi bwacu gahunda zitandukanye zashyizweho zifasha umugore by'umwihariko kutazitirwa na ya mirimo yo mu rugo aho wasangaga umugore ari umuntu ni ya mirimo yo mu rugo gusa akakorera abana ugasanga ntabwo arimo kubona umwanya wo kubasha kwiteza imbere ngo agendane na musaza we cyangwa se agendane n'umugabo we ateze imbere urugo rwe by'umwihariko rero turashimira ibikorwa bitandukanye bavuze ibikorwa remezo bitandukanye bigenda byubakwa birimo gufasha ba mutima w'urugo kwiteza imbere iyo dufashe urugero nk'amazi uburyo amazi arimo kugenda yegerezwa abaturage ubundi iyo tugiye aho dutuye usanga kuvoma kenshi birakorwa n'abadamu kuko nibo bari mu rugo ariko niba amazi ajya amwegereye biri mufashe ko ari bubona amazi hafi ndetse na bwa buryo bwo kwiteza imbere bwihute wareba amashuri yubakwa basangamo umubare w'abakobwa mwinshi munini ntabwo abakobwa bakiri mu rugo nk'uko byahoze mbere ubundi iyo habaga mu rugo ari umukobwa n'umuhungu byumvikanaga ko umuhungu ari bujye ku ishuri umukobwa agasigara mu rugo rero amashuri arimo kugenda yubakwa arimo aradufasha kwiteza imbere nka mutima w'urugo ndetse n'uburezi bw'umwana w'umukobwa ukabona bwitaweho kuko ugiye no ku ishuri usanga hari uburyo buri bumufashe mu guhangana na za nzitizi z'imiterere ye afite nk'umwana w'umukobwa aho usanga bubaka ishuri ariko bagashyiraho icyumba cy'umukobwa za nzitizi zigendanye n'imiterere ye zirimo kugenda zikemuka ku buryo bimufasha kwiga neza amavuriro bagaragaje arimo aradufasha kwiteza imbere gukurikirana ubuzima bwacu nka mutima w'urugo umudamu igihe atwite umujyanama w'ubuzima akamugeraho kenshi akamukurikirana ubuzima bigatuma na kwa kubyarira mu rugo bigenda bigabanuka kuko twabonaga bigira ingaruka ku buzima bwa mutima w'urugo rero ni byinshi dushimira leta y'ubumwe ni byinshi dushimira politiki nziza yashyizweho muri iki gihe turimo kuva kuri 2027.
Arakoze cyane uwamurera Olive umuyobozi w'inama y'igihugu y'abagore SNF mwagiye mukomoza ku byagiye bikorwa ndetse n'intambwe yatewe arabyo bavuga ko mbere ya genocide hano muri Gicumbi inzu yari igeretse rimwe abanyagicumbi bahita babyumva aho ni byagiye bishyirwamo imbaraga n'abantu batandukanye ndetse n'urwego rw'abikorera rudasigaye inyuma finansi mudusangize kuri ubwo buhamya kuri uko guhuza imbaraga nubwo urugendo rukiri rurerure ariko byibuze hari byishimirwa byakozwe mu myaka 27 murakoze cyane natwe turashimira abikorera nk'abikorera turashimira ubuyobozi muri iki gihe turi kwishimira isabukuru y'imyaka 27 twibohoye turashimira ibikorwa byose leta yagiye ikorera abaturage bayo iyo turebye rero abikorera natwe twagize abikorera bagiye bagira intambwe ndende muri urwo rugamba rwo kwibohora cyane cyane ko iyo urebye mu nkingi zose yaba ubukungu imibereho myiza ndetse imiyoborere myiza n'ubutabera ndetse iyo urebye usanga abikorera bari inyuma y'izo nkingi zose mu gufasha igihugu kugera aho kigera ndetse ubuyobozi rwose bwagiye bubigaragaza cyane aho bwagiye buha agaciro gakomeye abikorera abikorera rero bagiye bakora ibikorwa byinshi ari uko kuzahura igihugu mu kaga kari karahuye nacyo abikorera niho bagize uruhare rukomeye cyane mu gusahura ibyari byarangiritse mu gusana mu kongera kwiyubaka byose byagiye bikorwa cyane cyane n'abikorera bayobowe n'ubuyobozi bwiza iyo urebye mu mibereho myiza ariko uretse no mu mibereho myiza navuze ko inkingi zose abikorera bari inyuma cyane cyane impamvu ni uko abikorera batanga bagira uruhare mu gutanga imisoro ya misoro kandi akaba ariyo yubaka igihugu mu buryo bugaragara kandi muri za nkingi zombi abikorera rero muri uko kwibohora ubu batanga imisoro neza kugira ngo igihugu kibashe kugera aho kigera nubwo tugifite urugendo rurerure ariko muri urwo rugendo rurerure abikorera barimo bari inyuma barakataje muri urwo rugendo mu kugera aho bageza igihugu cyabo ubu abikorera kugira ngo imisoro itangwe neza igihugu cyubakwe neza hari gukoreshwa ikoranabuhanga abikorera bashishikarijwe gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo imisoro iboneke neza kandi mu buryo bwiza nta wurenganye cyangwa ngo umusoro unyerezwe ubu rero biragenda neza ndetse kubera ubuyobozi bwiza abikorera ubu bashishikarizwa muzi ko uwikorera ubundi aba agomba kwirwanaho ariko kubera ubuyobozi bwiza leta yacu nziza hashyizweho gahunda y'ubwishingizi ku bantu bose ejo heza abikorera nabo bari mu bwishingizi bwa ejo heza mu buryo bwo gufasha kwifasha ndetse no gufasha igihugu ndetse n'abatishoboye hari abatishoboye kuko ubwishingizi bufasha n'abatishoboye bose babizamukiramo bikabafasha ibyo byose rero abikorera baba babirimo baba babishishikarijwe kandi babikora mu buryo bwiza kandi mu buryo babyishimiye ntawinubira igikorwa leta igeza ku wikorera kandi abikorera mu bikorwa byose barabyitabira
abakora bitabira ibikorwa byose ndetse niyo habayeho wenda ubutabazi runaka habaye se nibiza habaye ibikorwa mbe ibintu biba byabayeho ku buryo bakenera ingufu abikorera iyo batabajwe batabara vuba cyane kubera uburyo ki bibohoye nyine babohotse barabohoka babohoka no mu mutima yabo barabohotse bakumva bagomba gukora n'ibyo bikorwa byose by'urukundo mu byukuri rero leta yacu y'ubumwe ifasha buri muturage wese kubohoka bose barabohotse nkuko wenda ndi hano mpagarariye PSF nkaba ndi umudamu ntabwo nareka kuvuga ko by'umwihariko abadamu babohotse mu kwikorera abadamu baraboneka mu bikorwa byo kwikorera cyane bari mu ishoramari kubera leta y'ubumwe yabahaye inzira n'umurongo wo ngenderwamo bagakora ubu abikorera b'abadamu bashobora no kujya bakorera ishoramari hanze y'igihugu nta nkomyi leta y'ubumwe rero yahaye abadamu ijambo no muri urwo rwego rwo kwikorera nabwo bakora uko ingufu zabo zingana hari na gahunda ndetse uretse n'ingufu zabo leta y'ubumwe ifasha abikorera b'abadamu hari inkunga zihari zigenerwa abadamu n'urubyiruko ibyo byose ni leta y'ubumwe ni leta yacu y'ubumwe ishaka kuzamura abaturage bayo nta n'umwe usigaye inyuma murakoze cyane urugamba ruracyakomeje ariko n'ibyakozwe nabyo ni byinshi wabivuga mu gihe cy'isaha bishobora kutatworohera ariko nk'uko nigeze kubibabwira hari ibyavuzwe n'umuyobozi w'akarere hari urubyiruko hari ba mutima w'urugo hari abikorera mureke twumve kuko niba hari ababihamya turi uko ihereye imbere ya jenoside bitandukanye n'ubu ngubu nyuma yo kubohora igihugu cyangwa se kwibohoza umudamu nawe afite uruhare mu iterambere ry'urugo rwe turiteza imbere turacuruza turorora kandi umugore akabigiramo uruhare kandi ibyo byose tubikesha imiyoborere myiza dufite umudamu nawe arayoboye kandi arashoboye gusabiriza ku bagabo babo byari bibarambiye ubu tugeze ku ntera ishimishije muri gahunda yo ku mashuri ya 2027 buri gihugu tunaharanira iterambere muri rusange nk'urubyiruko aho tugeze ubu ngubu muri kitazigurwa iwacu abantu benshi bayobotse gahunda z'amatsinda gahunda z'imikorere zitandukanye ndetse no harimo n'ubuhinzi ubu tugeze aho buri muntu akigora mu bikorwa remezo ahubwo ubu tugerageza gukora byiza kandi byinshi mu rwego rw'imiyoborere myiza b'abagore abagore twagize ijambo mu nzego abagore babonetsemo ko bajyaga badupfindagaza ntitugire ijambo umugabo akagurisha umutungo akawurangiza nta jambo ufite nta ruhare ufitemo ariko ubu abagore twagize ijambo umubyeyi wacu Paul Kagame yaduhaye ijambo nta mugore yakoraga ku ifaranga amafaranga yari ay'umugabo akagurisha isambu kuyanywera kuko nta mugore wayoboraga abagabo nibo batuyobora ndababwira ko uburyo abagore twahawe ijambo ni ukuri twahawe intebe ariko twabyakiriye neza ubu turidagadura urubyiruko rwa kiriya gihe cya mbere ya jenoside rwari ruri hasi cyane ku kigereranyo cy'ubu ngubu ubu ngubu urubyiruko rw'ubu rumenye rwamenye icyo gukora urubyiruko rw'ubu rufite gahunda mbese rufite icyerekezo iyo urebye ubona ko muri rusange hose mu gihugu cyacu mbona urubyiruko rufite iterambere kandi rufite imbaduko z'imbaraga igendanye n'iterambere ibikorwa byinshi kandi bitandukanye urubyiruko ahanini rugeze nko ku muntu w'urubyiruko ukiri muto cyane ugasanga hariya hafite karirakomeye mwaganira ku byati njyewe maje kugura inka ebyiri hariya dore ikibanza narakiguze niba n'ikigereranyo cy'imyaka arimo ubona ari ibintu bishimishije mu rwego rw'iterambere urubyiruko hari abakuye amaboko mu mufuka ariko hari n'abandi bo bumva ko ibyo bakoze nyine byo byabatunga urubyiruko nk'uko nyine bari gukura amaboko mu mufuka hakiteza imbere bijya biteza n'igihugu imbere kubera ko n'igihugu nacyo nyine kijya gishishikariza abana kwiga bagakura amaboko mu mufuka
nuko rero bigatuma n'igihugu gitera imbere. Urubyiruko muri ino myaka 27 rwo kwibohora, hari ubwo wasangaga nyine nk'abana bumva ko nyine mu gihe atari yashaka agomba kujya ku ikofi y'ababyeyi, bigatuma nyine abana ubona ntacyo bibabwiye mu kwiteza. Fashwa kuko amakampeyining ha BDF asigira gukangurira urubyiruko gushaka gushinga imishinga ngo babafashe. Gusa ikibazo gihari wenda bamwe ntabwo babyitabira cyane, nicyo kibazo gihari. Naho ubundi ababyitabiye bajyamo bagafasha, abakansi bagakora bo barayabona. Wabona ubu hari umuntu ushobora guhera kwa mbere akageza ku wundi wa mbere atarajya gushaka n'akazi nako kamuha n'amafaranga make, hari uzi bwaba ati ejo nzabaho. Urubyiruko nako rusigaye rufite ibintu rutunze wabareba mu mitungo, kandi ibyo ari iby'abantu bakora. Abasigaye bafite amamoto yabo kandi bakiba iwabo, hari n'abari kugenda bagura ibibanza, amaduka acururizamo. Ngira ngo ubuhamya burahari, haba ku ruhande rw'abadamu, haba urubyiruko. Mwagiye mwumva ko bagiye bakomoza koko mu byo mwikijeho, harimo guhuza ibikorwa burya bigira uruhare mu kwivugira kurusha kuba habaho presentation nini cyane. Reka rero dukomeze kwifuriza kugubwa neza. Mbibutsa ko turi mu kiganiro turi kureba turi kureba ku myaka 27 ishize twiyubaka. Ni urugendo rurerure nk'uko mu baturage tumaze kumva bagiye babigarukaho. Hari ibyakozwe bishimira, ariko nanone bakagaragaza n'ibyakomeza gushyirwamo imbaraga. Reka twakire munyemere, twakire na telefone z'abadukurikiye bari hirya no hino, kugira mu minota mike dusigaranye haze kubaho inyunganizi ndetse n'ibishobora guhabwa umurongo. Alo, nagiye ariko nagaruka, turamwakira. Alo. Wi. Rukundo Olivier Sanga. Ninde? Rukundo Olivier Sanga cyo mu gihugu cya Rwanda. Yego Olivier. Nishe mu rato rubyiruko imyaka 27 twibohoye. Mwibohoye iki? Twageze ku bikorwa turabishima. Nk'ibiki Olivier? Batwubakiye amashuri hafi n'aho tugiye kwiga kure. Yego. Ubu amashuri gaturi hafi. Yego. Ntabwo tugifite ikibazo cyo kujya kwa muganga, tujya tugera ku bitaro. Mbega turishimira igihugu cyacu kimaze kugeraho. Nk'aho muri Shangasha, ni ibiki mubona byakomeza gushyirwamo imbaraga muri uru rugendo? Byakomeza gushyirwamo imbaraga. Nko kuduhereza amazi, ikibazo dufite ni icy'amazi. Yego. Ni amazi niyo ari kuba make mu murenge wa Shangasha. Murakoze cyane Olivier muri Shangasha. Saba murakoze namwe yadishingiye. Murakoze cyane. Aha nibyo twakumwuzagaho tuvuga ko nubwo abantu bishimira imyaka 27 harimo byinshi byagiye bigaragaza impinduka, urugendo rwikomeje nk'amazi. Alo? Alo? Wi. Nsanzimana Jean Claude hano i Manyagiro. Yego Nsanzimana. Naho muri Manyagiro amazi n'amashanyarazi birahari turabyishimira. Yego. Ariko urebye dukeneye nk'umuhanda wenda wa kaburimbo wagiye uva hano Manyagiro ukagera aho ngaho mu mujyi Byumba. Yego. Uburyo wanakomeza za Kivuye hariya muri Burera ugakomeza na hano i Gatuna nyine. Yego urakoze cyane. Sawa, murakoze. Murakoze. Ibyifuzo by'iterambere biracyahari, ariko iyo nyota ifite n'impamvu, kandi hari n'ibyagiye bikorwa, hari n'ibyakomeza gukorwa. Halo? Halo? Wi. Adushingiro mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Oke, ni wa mukunzi wanyu hano makwinyi mu karere za Gitungu, Umurenge Manyagiro, Akagari ka Remera, Satire, Mwayezi, Umudugudu w'Imirugasa. Yego. Yego, none ikibazo dufite ni icy'amaso. Cyamazi Shangasha, hari n'undi wari ubikomojeho? Turacyavoma mwayamigeze imwe imvura igwa hakaza n'ibisirega akabona hajya agahinda. Nawe ari muri Manyagiro. Yego. Uri kumva mwadukorera ubuvugizi bakatuzana amazi. Sawa, murakoze cyane. Akagari ni akahe? Akagari ka Remera. Remera.
sawa sawa koze cyane ka twakire telefone imwe mwanya wabaye wo gusangira cyane ibyagiye bigirwaho allo niriwe neza niriwe yego yego ninde herehe kuvugana na ipfa ku gatoma bwisige gatoma bwisige yego none ino myaka 2027 kuko habaye impinduka nyinshi zitandukanye ati kuri nje urugendo ruracyakomeje ruganisha kubiki hehe twebwe nkanga ku gatoma ubungubu kibitubura yego uraburi umuriro hanyuma iterambere rigakomeza kugenda neza yego umuntu arakenera gushanja ka telefone ugasanga ni ugukora urugendo rurerure cyane yego harya akagari ni akahe aka akagari akagari ni akabwisige n'umurenge ni bwisige murakoze cyane yego murakoze namwe yego telefone nibwo zari zikibonye umwanya ariko ni benshi ariko n'amasaha ntiyadukundira ngira ngo mizango 2015 zirenga zimaze kugenda zibona umuriro haba wo kumiyobora umugari ndetse n'imira no gufatira kumirasire y'izuba bazakomeza kugenda urugendo ruracyari rurerure reka twakire inyunganizi cyangwa se ku umuyobozi w'akarere agira icyo avugaho kuri bimaze kubazwa n'ibyifuzo by'abaturage tugenda tugana ku musozi kugira ngo n'ikiganiro kirakurikiraho mu kanya tutagikereza murakoze cyane reka dushimire abaturage bacu kandi abadukurikiye ikiza nuko nabo banyotewe n'iterambere barashima ibyagezweho ndetse bakanavuga ngo turi kureba imbere kugira ngo tubone n'ibindi birushijeho rero hari ibijyanye urebye n'ibintu bitatu bavuzeho hari amazi hari amashanyarazi hari imihanda ibyo byose rero bigenda bikorwa uko ubushobozi bugenda buboneka ariko icyo twishimira nuko nkuko wabyumvishe ku mazi muri rusange hari ikigeranyo tugezeho nko mu murenge wa Bwisige wa Shangasha aho yavugaga dufite umuyoboro wa kitazigurwa Shangasha wenda twareba impamvu mu kagari kabo ubwo naza kutubwira kagari twarebaho ikibazo gikiri ariko nka kagari nk'umurenge wa Shangasha ya hose wasaga n'ufite amazi manyagiro Remera nari amazi ariyo ubwo wenda n'ukumenya iwabo umudugudu wabo ikibazo gihari ariko muri Remera amazi arahari hari imiyoboro yahakozwe hari uwifuje umuhanda wa kaburimbo cyane cyane uri akorode wavuze mu murenge wa Manyagiro nibyo koko abaturage bacu bari kugenda baba basirimu kandi ni nacyo gitekerezo ni nacyo cyerekezo igihugu kirimo hari imihanda iri gukorwa hari imiteganyijwe gukorwa nuko corona yaje muri ko hari nk'umuhanda wari kuduza n'akarere ka Burera uwo twita liberation belt ugaca Karama bari batagiye kugukora ugeze Karama muri Nyagatare ukaza ugaca Gatoma ukagera hano ku murindi w'intwari tukamanuka mu maya tugakomeza Rubaya tukazamuka hejuru za Bushenya noneho ukazahura n'umuhanda wa Cyanika rero nawo n'undi mushinga uhari kandi twumva uzafasha uzanongera iterambere ry'abaturage ubwo rero n'uyu wa Bwisige wavuze ikibazo cy'umuriro cyane cyane mu kagari ka Bwisige urahari icyo ubu turi kurwana nacyo wenda ku cy'umuriro navuga ibintu bibiri turimo turwana nabyo icya mbere ni n'umumaro w'umuriro twatangiye abantu bahabwa monofaze ariko uyu munsi abantu bari gushyiraho inganda zisya gahunga n'ibindi bibateza imbere ubu turi gutanga noneho tirifaze kugira ngo noneho basudire biteze imbere kandi no muri izi nyubako z'amashuri twabonye umumaro wabyo kubegereza ikindi nanone umuriro aho buri aho ipoto ya nyuma igarukiye kongera gukonekita cyangwa guha abaturage bari hafi aho ibyo rero birajyana n'ubushobozi bw'amatransfer bahari ariko biri kugenda bikemuka ejo bundi turi mu kiganiro hano kwa gatandatu hari abaturage bamukarange babibajije ndatekereza ari muri Mutarama rege ihita ijya kubikemura rero n'ahandi hose tugenda dukemura ibibazo uko ubushobozi bugenda buboneka ariko intego ni uko muri 2024 umunyarwanda wese agomba kuba agerwaho n'amazi meza kandi afite umuriro waba ari ukomoka ku miyoboro migari cyangwa se ari ukomoka ku ngufu z'izuba
numva ari byo nababuzaho murakoze murakoze cyane ku muriro nkuko mwari mubikomojeho negeze kuvuga 2015 ahubwo ni 51841 izo ningo zose hamwe zimaze gucanirwa haba ku mirasire ndetse n'umuriro ukomoka ku muyoboro mugari sinzi niba mu masegonda make cyane hari uwaba afite icyo yumva atava muri studio atavuze tukanyarutsa kugira ngo twubahirize na ya minota Oliver murakoze icyambere no kubeza gushima abatandukanye batanze ibitekerezo bashima byagezweho mu kwibohora nkaba mutima w'urugo rero turimo turashima ibyagezweho mu kwibohora ariko tugira uruhare no kubibungabunga ikindi nagarukaho kuko nkaba mutima w'urugo turimo twishimira ibyagezweho ariko twibuke ko hari urugendo tugifite tugira uruhare mu gukemura ibibazo bibangamiye imibereho mu muryango ubu ngubu hari ikibazo cy'inda z'imburage ziterwa abangavu nagira ngo muri iki gihe abana baje mu biruhuko tube hafi y'abana tubumve tubaganirize kandi dukomeza no kubakangurira kwirinda iki cyorezo tubane nabo mu rugo tugire umwanya wo kuganira n'abana bacu murakoze murakoze cyane rero reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyagarukaga ku kwizihiza umunsi mukuru wo kwibohora aho kwibohora bigomba kutubera koko isoko yo kwigira reka mbashimire rero nge narishimwe honore nshimira cyane Ndayambaje Felix umuyobozi w'akarere ka Gicumbi mwakoze turabashimiye namwe mwakoze uhamurira Olive umuyobozi w'inama y'igihugu y'abagore SNF mwakoze kubana natwe Aishakiye Jean Damascene umuyobozi w'inama y'igihugu y'urubyiruko turabashimiye mwakoze namwe Nyiramana Vinanti waje uhagarariye abikorera namwe twashimiye uruhare rwanyu muri iki kiganiro mwakoze natwe turabashimiye kanshimire rero n'abatanze ibitekerezo n'abakomeje kuhamagara mbashimire gukomeza kwifuriza kugira umunsi mukuru wo kwibohora mwiza